Uyu munsi rero ndagira ngo mbabwire ikintu kimwe, bakobwa bahungu, nta muntu n'umwe, nta musore n'umwe wigeze yicwa nuko yatinze gushaka, nta n'umukobwa n'umwe wigeze yicwa nuko yatinze gushaka, ariko hari abagore n'abagabo bishwe nuko bahubutse bagahitamo nabi. Wowe unyumva, reka gukorera ku gitutu cy'abantu na pressure y'abantu ngo ukore amahitamo mabi, kuko igihe byaguhindutse n'uwo uzikorera umusaraba ubwawe nta n'umwe bizaba bireba. Kandi wibuke yuko umuntu agirwa inama nyinshi, ariko njya nkunda kubibabwira, inama ya nyuma ugomba kuyigira kuko niwe ubwawe wifitiye akamaro. Bityo rero igitutu na pressure z'abantu bagushyiraho ngo shaka umugabo, shaka umugore, zumve unabikirize, ariko menya yuko nibiramuka bihindutse niwe bizaba bireba ubwawe. Hitamo neza, uzabeho neza, kwishimye, usaze neza, kuko nabwo ibayeho nabi, ubabaye, utabanye n'uwo ukunda n'uwo wakunze neza, kandi nta kundi wabigira, byararangiye warahisemo, ugasanga biguteye nabyo gusa nkaho urede wapfuye uhagaze. Abo bantu barahari kuko bahubutse bagahitamo nabi, cyangwa se bikanakuvirizamo kuba wapfa kubera yuko pressure mu mutima, ibitekerezo byinshi bikagutera indwara za hato na hato. Please, nta muntu n'umwe wigeze apfa kuko yatinze gushaka cyangwa gushakwa. Rero itonde igitutu cy'abantu na pressure z'abantu zitagutera gukora amahitamo mabi. Ejo ukazasanga ibyishimo byawe birangiriye cyagiye igihe winjiye mu rugo, aribwo bwa nyuma ushyizeho finali yo kwishima, ubundi ugatangira guhora ubabaye. Hitamo neza, witonze, uzabeho neza, wishimye. Urakoze cyane.